Aba papa, reka agiye mutere story. Wa mujama ngo ni Manzi wo muri Tanzania. Ye, yitwa Manzi. Manzi. Yitwa Manzi. Ejo bundi nari ndi hano ku ngaci, arampamagara. Yaraguhamagaye sagire nomero no mu Ni ukuri kw'Imana, yampaye inote y'5000, arambwira ati: "Mwana wanjye." Ibyo bintu ariko ndabyemera. Yarayimuhaye, yaramuhaye se. Yaramuhaye. Manzi ni umwana uzagira umuntu. Yampaye. Ateri yiciye esiti. Kabisa. Ariko ibyo bizi ko nabyumvishe ubundi. Akimara kumwinjira uba ari kuguhembukiraho, ubu tuvugana yirukanwe, yirukanwe. Weya, Nzovu noneho yagize agahinda, ejo ajya kunya. Urumva, kubera agahinda pateri yamuteye mu kunya kwe, telefone birahubutse muri wa mufuka w'igicu tuzuye. Urumva, umuntu arambara umwenda areshya nawe. Ibyo byo turabyemera. Telefone bayikuse muri wese, ndacyabaza tubare bakuramo telefone uko zireshya. Namuhamagarise ejo ko nakubuze wa musaza, mbere ngo telefone yanjye ngo bayikubise muri wese, ngo none bayikuyemo bayikuyemo, ngo bayikuyemo bayogeje. Arabeshya, ntabwo Nzovu ngo afite telefone. Nayo. None yaguye muri wese. Ejo ntayo yari afite. Cyakora nanjye ibyo byo ni None ngo bayiteruyemo. Gasigaye gahimba inkuru kano gakecuru na Mukecuru ni wowe, urumva, mukecuru niwe wanjye, turaba, urumva, nanakwiyamye ngo twicara. Umukecuru ni wowe. Umukecuru ukaraga umusatsi abaho. Koramo wumva. Turareba, bavuga ko tuzarongorwa n'abazungu. None urumva iyo nkuru ukuntu bishyushye, abazungu bagomba kuturongora ariko batazi gukubita wanjye, urumva wakintu. Wacyumvishije ukuntu kiba kikazombyemo. Oya, ariko none nibyo byanyu. Tubaho abakobwa bya. Kabonere ntako muzi. Cyangwa ugiye kugura ku kazi cyangwa bayikuzanira. Inyi. Ibyo. Bati nitwicara nkavuga, tujya mvuga undi. Utonde batankubita. Bandeze? Ni wowe mvuga, uriya reka mvuga. Sinkavuge utandeba, uri kubyumva neza, kandi cyane ujye umfata ku mutima nena. Wicicagurura. Umutima uba. Aya mabere yayonyeshe benshi, usi ubu baracyakora ugashyuka. Oya, kose abenshi na papa wawe arimo. Oya, ubona ko uyu mwana ni uwo mu Buhinde bana. Ese uwo mu Buhinde ntabwo wabyawe n'umugabo? Bakagira ibisi nka. Yabyawe n'umugabo, ariko ni mu Buhinde. Eh? Abagabo bakunda ibere kurusha abana babyaye. Ibyo bintu ndabivuze. Oya, ariko impamvu dukunda amabere, we mama ma pape, Yego. bituma twiyongera iminsi yo kubaho. Yego, akagubera ngo rigira kurusha. Uyu nava mu Rwanda bw'izambere. Mu Rwanda bararyoshye, urashaka kuba mukuru umujyana hasi ubundi mukuru. Nawe si umwana wabona turi mu Buhinde. Abanyamakuru mugira ubugambo. Oya, nta by'ubugambo. Mukunda kumenyera sha. Ariko muramenyera. Ariko muramenyera. Mugira akamenyero. Ugira akamenyero, n'ejo bundi waramenyereye sha. Ubundi uravuga ngo aragenda ajya hehe kandi ari ku ruhande rwacu. Esita namujugunye, nishakiye igikecuru cyanjye. Gopro. Uwo ni utazakugora. Uyu ntabwo yangora, ibi wabanye. Ese n'ibyo wamugoye kubera wari isugi? Wowe ese tiyakugoye kuko yari isugi? Yangoye ko yakurara mu kabari, kandi wowe iyo wagiye mu kabari Ndataha. cyane. Yego. Undi araharamo. Ese utera mu gace se? Nanjye nabikoraga, mbona ni gusenya. Ubu iyo nza kuguma kurara ntabwo nari kubona uno mucama. Witeka niwe mwungeri wacu, ntabwo tuzakena abakiriya. Iyo iryo jambo ryanditse muri kangahe? Yewe, nimba ari muri Matayo wa mbere. Oya, ibyo bintu bikatinga, ni muri Zaburi 25, urumva, haragira ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wacu, ntabwo tuzakena abakiriya." Haleluya. Amen. Wowe umwita nde? Arakarimba k'abadive kamenya. Akahe? Banze ayobaneye. Banza. Banze ayobaneye we, abajya ku murima babona aho banyura banze, ariko ubundi umudice ni iki? Abajya ku murima babona aho banyura, ijwi muzarinise, nari umuririmbyi ariko ndabona ijwi. Abanza yabone. Mama wa pape, mani menyemwa n'urumogi, umuntu udashobora gusohora ijwi akiri nako kumbe Ngo tukava kutabyumva. Oya. Mbwira ngo tuke wumve ko ntari kubyumva, urumva, gende n'umuririmbyi ujye ubimenya. Mbega umugore mubi we, mbega. Birananira kumvamo. Mfata nta n'ukuri bakunda mbivuyemo. Bivuyemo kuvuga utandebe. Reka nandi Uri kumbwira nka satani nari ndi ukimukunda. gucuranga. Urumva? Uretse Kayusi uramwemera? Kayose se. Ikibazo rero cya Kayose. Yavuze ko nta nshuti agira. Namwemera nawe atemera namwemera. Aragira ati iyo turi Ariko ngo niwe muhungu i Kigali uhagaze neza. Ahagaze gute se? Umuzigo ahagaragara ntaho nzi, abawuzi barawuriye cyangwa baranawuzi. Arawura. Njyewe ntaho nzi wa kintu. Kandi no mu mujyi wa Kigali ufite imizigo ko bayaje. Hari abana bakubiye. Bakubiye iki? Ku muzigo. Mabata se. Musara nuza yarambaje ati ubundi mu mapa ari ingurube n'imbata ikirongora neza ni iki? Urumva ndaya atari ingurube n'imbata ikirongora neza ni iki? Ndabwira rero ko twumvikane, ari ingurube ntiyandongoye n'imbata ntiyarongoye ntiyandongoye. Wambajije umuntu wandongoye ikirongora neza ko ari umuntu. Yego rata. Urumva ibyo bintu mwaba yarambajije. Ndakurongoye neza. Ndakurongoye. Wabyaje. Icyo kintu. Ako kantu. Abandi baba basitasita. Abandi nkawe urasitasita. Nabyemeye. Kayosi murasitasita nk'amafaranga. Kayosi no Kayosi nta muntu. Ubwo rero ibyo bintu nababwira. Reba ukuntu mufite impuza nziza. Ariko n'ubundi natwe turi beza amatara. Fo, murakubwira. Turi beza by the way. By the way. Ewa. Ariko ntabwo wazamo hano. Uzajya. Bawose. Ntabwo ubaho nta nubwo nakubonye we. Urumva? Uva mu nzira y'inyama rero. Ngwino nawe mani. Reka nanjye nzaze. Teramo mani. Teramo ndabakurebera. Chakateyama. Banyimye inyama bazamba bari mukangurira akanyama ko. Amukara umukecuru akure. None se ubu bari kujyayo kandi turi guhaguruka. Navuga ko ntagenda kimwe. Bateri yahuye n'umugabo. None se uri kugenda? Ndi kujya gushaka umugabo madamu. Noneho njye nigendere. Icara aho ngaho nicara Hano umugabo. ntabwo ujyamo muze kumbyika dushaka kwicara wicara hasi. Ndetse ubwo ko abagore bo mu Rwanda bagira ngo mugira ifu ryabarenze bicara hano nk'ubu hano hantu urabona wagishyiramo kikajyamo. Si uwa mbere waba ujyanye se jyana. Jyana. Nta ntuvuge ngo ugira ibintu ntabyo wigeze. Jyana njye. Oya, ibi nabigize. Bayi nk'ubwo wari ugiye. Nanjye gwe. Ubwo wari ugiye. Siko wagira ngo Muzungu wanyu si ngaho mugiye kumupfa. yanakubwiye. Bamubwiye ko atari akagira ngo barabeshye. Nk'ubu cyari kigiye. Umuzungu abaye idora. Reba nk'ubu twari twicaranye yarahubutse atanze uwo mwanya. Reka n'ubundi umuzungu nta gihe atigeze aba idorari. Ariko ikintu kimbangamiye ni Kayusi. Ubona? Wow. Buriya mugore buriya yarazanye Ntacyo ntiyazanye umutwe. umutwe gusa. Data we! Ese ko mama papa bashaka kumbwira. Nka buriya wari uzanye iki? Kugira ngo akabyikane wari Yabyanze. Nta muriro ufite. Wowe komeza hariya mwana. Kandi ibyo ngibyo rero byo gukomeza hariya. Munashakira Wagiye muri Kigali?